Urimo. Yes, magwanure mapipure, narababwiye mwanga kumva. Banze kwemera. Banze kwemera, bavuna muheto. Ngwino hano we. Ubu nkaba ngiye kurya umutwe w'ihene. Igira epfo gato, igira epfo gatoya wigira. Sha, Isoni kare ubwo udashwanye. Ariko sinashwanyutse ako ndi iwanjye. Nari ibyo banyita Michel sha. Aha ni iwanjye. Uyu mutwe ariko ni munini. Mwambaye urusenda we. Sha, none umva ko uzacika mu rugo wambwe bavuga ngo bagucyurire urugo, bavuga ngo Neza, bagucyurire. ibi biryo ubu ni ibyawe. Wangegera we, ni ibyande. Wowe ntabwo wacika iwanjye, hari ahandi hantu waba se? Neza, mbi iwawe wangegera. None ntabwo wacika iwanjye. Aha se turi ni iwawe? Mbirukane. Basuye musha aha, none ko turi kwa musha. Mushami inyuma ya Nyabarongo. Reka reka. Ni ukuri kw'Imana. Aha ni iwe, ariko umenya ukunda inyama. Karitasi ahereye ku mata. Michel azanyirukana guteka inyama buri munsi. Michel ni iwe. Ni nyir'igipangu. Nari ntararya umutwe. Nibwo uriye. Kuva mwaba. Uretse uzaguha amajanja. Ntayo nzarya. Musha umenya akunda inyama nawe. Nta muntu uzanga. Kuki utabanje ubugari? N'ururimi rurimo rwose. Nta kintu kitarimo, n'ijisho ririmo. Reka idaheba nibwo rwaba rwatsimbutse. Ngo tuzananukana. Byagora. Ese musha ko arya katabyibuha? Arwaye umwingo. Oya, njyewe nabanje ishashi. Umwingo. Njyewe nabanje ishashi kubera ko nari ngiye kubikora nk'akazi, mwe Bebe, gera mubikora. kuri telefone yanjye uyinzanire. Mubikora nko kugira ngo iminsi yicume. Njyewe mbikora nk'akazi kurya. Wowe ubikora nk'akazi? Ubikora nk'akazi? Ntabwo nabyibuha. Ntuzakora akazi kakugiraho ingaruka. None nyamabunda abiriye kubera we. Ni ukugira iminsi yicumi. Inzara. Urumva yamaze Inzara mwangegera mwe muri yamaze igihe arya ibigori. Sinigeze ndya ibigori, uzabase. Warabiriye hari neza yo kubaho gute? Reka bebe aze mutume ifishi yanjye y'amafaranga ariho. Yaheze. Mfite Kubaho gute? ifishi. Hariya. None se ayo wabona yo ubwayo wayashora mu biryo ko wayashyira no mu tundi tuntu? Mushore kuzi ko njyana upfunze n'ubundi nagumye nkagutunga. Njyewe si None se mushi wowe warya 10,000 ku munsi? Nabirenze ubu ngubu, ibi biguza angahe? Ujya mu rufunguzo. Gusa tubura. Tuba tujyana kwa boss. Bari bakubuze, ariko ndababwira ati yambwira aha. Content nakoze nyinshi, ntuzongere kumpamagara. Kamerama, fata gutyo nkuramo hagati. Uraje, uraje. Wamaze Usize kuwutanyura. Ni inyama koko. Ntuzongere kumpamagarira imitwe pe. Bamwumvise. Barakibuka bakabona kanyoko wanjye uguze wanjye geraho. Mba nkuhamagaye kubera ko mpavuga ngo umushuti wanjye adapfa, umwana mu wanjye yareze. Umva ya. Kandi ba muri geto. Njyewe mba mu nzu. Atangiye kurira mu nzu mu kwa 12 kuriya mwaka washize. Umusore. Abandi wawe. Reka da. Iwe hehe? Niwe wanyimuye. Buriya hariya uba musabaga mu munsi. Reka reka. Ni ukuri kw'Imana. Yabagamo hariya mu by'Imana. None se yagiye? Niyo mpamvu nabonye abagore barya amabya. Eh? Barya amabya. Nyine yagiye he? Ubu yarahunze. Njye mpunga se? Uzi ahantu asigaye aba? Wajya uvugije ukuri, nagiye. Uru rurimi ndarubikira kameramani. Wahehe? Ruriya ese njye niryo rurimi rye. Ntacyo rumubikira. Ko ndi gushyara, bishyushye kubi. Umushinga yarakennye, none ubu nari nkize. Uzi ko muri Warakennye pe. Narari nkizege, hari umuntu nzi mfite iduka rirahomba. Ni iki naba narahombye? Umushinga Jean muri gihe ameze nka nzovura. Hoshye. Nta nubwo umuzi. Aje ejo bundi. Ni umukire nka bamaneko. Yego se. Umukire sha. N'abazamu baranganye. Niyo mpamvu yagiye kugura ku Ruyenzi. Shamushi ugira umukire wa. Ariko nyine abantu bavuga ngo warakennye. Buriya ni umugore umukubita. Afite umugore umudiyagura. Ariko uwo mugore wanjye ko mumuzanye munamubeshyera. Buriya we nugira ngo yabishyiramo ko umugore amukubita. Ndi bubikure. Arabikata. Sinzamwibagirwa. Amudihuha. Yakoragamo rimwe wa B1 ngo mwayibonye warabyibagirwa nta ikiba B1. Yarayamamarizaga. Unabaza ukayito ibi niwe wayibanjemo. None disi bari kuririmba urwo babonye. None na boss nyiri sikayito nyiri boss nyiri nzoka. Umushini we umuntu wajyaga iwe mu rugo bagasangira. Ni mu rugo mu nzu. Papa byembe. Nawe yanjyanyeyo. Atwara ku murenge. Ariko nyama ntabwo wagirira umuntu ibanga. Sisi satuye ku murenge. Tuye ku murenge. Wari ijisho mwana. Ntabwo nyambye ijisho. Urarira none. None umutwe urawusubiza utawuriye. Wari uzi ko atuye heza. Nari nzi ko atuye igiheka papa byembe. Atuye hariya ku murenge neza ku gipangu neza gifatanye n'umurenge. Haje bari barateze no kubifunga biriya bintu. Habaga hari ibibido byuzuye ukavuga ibi bibido bibamo iki? Niba ari urumogi, niba ari ibiki? Niba ari ibintu birunzemo. Yamabonye nicyo kibazo cyawe. Oya. Ntabwo ibyo ubitse. Yari yaranyimye akazi. Ese kuja rero akakunye kandi wari burani. Yabwiye ngo musho njyaneyo. Musho arabikasoringa kuko bari bamwemereye inzu agira ngo tuzayibanamo. Musho namwemereye inzu yo kubamo. Ambana umve urabihinduye kandi abantu bajya bumva uvuga ko ari iya konte. None ajyanye amabaro kuki utagira ibanga? Musho yajyaga gufata amakarito ya B1. Iyo ubwa mbere njyeyo yampaye B1 10 z'ubuntu. Ntabwo ubyibuka. Uri mu boss. Ubwa kabiri turi na Kanyombya adukubita izindi B1. Urabyumva? Yewe ajyana ndi mu ubundi uruganda yawe rube iwanjye. Ubwa gatatu usubiye nsanga arimo kunywa arimo nabwo amizini. Nza kugeraho kandi azirambirwa aravuga ati jya ushyiramo amazi aba ariyo nywa uvuga ko wagira ngo ni inzoga. Ariko ibyo byabayeho ndaga. Zari zakunaniye ariko. Byemeye ko byabaye. Zari zakunaniye. Zari zananiye. Byarabaye. Zari zimuhitanye ariko zari ziri kugabanuka. Mugi twajyanye amasezerano. Kazaza 400,000 ku kwezi. Nkajya nza nkarya. Nakoze icyumweru gihita niyirukana. Ndabwo ku murenge. Ndabwo ati subiza amafaranga nagejeje mutwara akazi kawe gahama. Turi ku murenge ati uyampaye tuzongere tubivugane. Ntabwo ubyibuka? Ndabyibuka. Turi kwambuka. Ibiryo byakwica. Ntuzi Kanyombya ariko ntabwo wibuka ko nzoka yajyaga duserereza genda yaka. Ngo biriya bikoko bizatwica. Mbese ubu Nari nzi ko ari uwitwa Mucoma. Uyu nguyu akiri Umbi niwe mushuwa babagiraga amahene. None amamagaye yarakennye arimo arampereza imitwe sha. Ndi kuguha imitwe. Kandi mushi ngo mwajye bo mukarya koko. Umva ngo amanyamaka babagira amahene yose. Atarakena pe yigeze kugura ihene yose. We yaramize kwa kundi nyiri midina yatubagiye ihene nge nawe. Yaranamutaga. Akoze umuntu akena. Yari ko umuntu ukena ari umuntu iduka ryahombye akaba atakiribamo rwose. Ntabwo rero ko umuntu yahagaritse kugaburira abantu bavuga ko yakennye kuba ntakibagaburira. Impamvu nabagaburira namwe niba nguhaye ukagenda umvuga nk'uko kose ubwo njyewe ntabwo yagutumiraho mpamvu weneka aho umuntu akambuka. Ushaka gushaka abasitari nzovu ubu nureba ntuzi ngo G-Taff niwe baba babana iyo bakiri umukire. None se twakundaga abantu bariho. Arega njyewe nangaga icyo cyatumye mparika kubagaburira. Najyaga kumva nkumva kuri Exirage ati tibiriya bikoko tibiriya bivugaga n'inzovu. None se ko yabivuga akarega kaza kubirya. None se nyine wamubuza? None babivuga bari sawa. Oya mwana umujane nta mpamvu yo kugira. Usara umuntu kuvuga. Nyine mwana uzongera ngo bakuvuga. Nzaba ngira Imana. Harya ngo bumene ubwonko buve mu Mana, uravuna gute? Wowe ntabwo ugeze aho gutemera, man. Ntabwo yatemye mu Mana. Ntabwo ugeze atema. None babonye ijisho, bakuramo iyi mboni gutya, ikavuye ugashyira ku ruhande. Igisigaye aba ari inyama. Igisigaye cyose aba ari inyama. Uburatwa ni ukuvuga ngo niko apfiriye inyo ziturya. Niko zidutoranya. Zigutotora. Ariko intuza zo ntabwo zabura kurya. Inyo? Iswa inyo Nta nswa zikurya. zibamo, inswa ziza mu isanduku. Noneho iyo umuntu apfuye iminsi 1700, iminsi 1700, sha, ntabwo baza ngo banagusanga bazamenye ko ari wowe. Reka da. N'agatwe se kara. Byose biba byarabayitaga. Hasigara kino gitwa ariko. Wapi, keretse iyo uri umukire, bagamba mu isanduku nziza itagiraho itaka. Aha. Nta hantu na hamwe. Ariko Karaka. Urabora ntubora. Biragorana. Buriya busheje niba nindeshe. Ejo mwari muri kurya ibiki? Njya ndaguze isamake zingana nk'iyi nzu. Izo nizo nari kwirira sha. None uje ku mitwe. Imitwe ko. Noneho bamukoreka rero yikoreye intuza. Iyo yikoreye umutwe w'ingurube cyangwa ingurube yose, Akira sha. uyishyura ngo karaza kifate nasoza. Ari ibintu uryaho nakunda, ariko uzi ko intuza iba ifite iki gikomeye, ariyo mpamvu bakubita agahanga gutya. Bigahura. Ukumva. Nose wowe si uko? Inyoni iraje. Nawe nuko karakomeye. Aho wambwa reba iriya baro y'abakinnyi bakina, iriya baro abakinnyi bakina ntiba ifite Oya. ibiro biremereye. Sha, abagore ko bashyiraho gutya. Abagore barashaka. Umugore washatse mushe. Uwagushatse ariko. Mushe uteka imitwe y'inkoko gusa. Vugisha ukuri. N'amaguru. None ibyo ajya mu isoko gushaka ahantu babaza, ajya ahantu babaza akavuga ati: "Mumpe imitwe y'ihene." Ariko sha, ubwonko buravamo bute ko? Arazinduka, buriya bwonko paka buvuyemo. Kamenyo yakuka. Sinzi uburyo bamushyira rwose ashyushye, atumira abantu batabishyura 50. Vugisha ukuri. Bakaza bakanarya na bose yajyaga amutumira bakaza bagakora. Musha. Ni ukuri kw'Imana. Bose twakoraga sinamwitumiraga. Nibwo twakoranye kabiri. Ntabwo wari ubizi se nawe? Ariko Arakoraga ari imbere y'Imana. Niba ari ukumushi ni umukino. Turashaka rero amaze arahomba arabareka. Ni uko yaje kuba imana, Mwajyaga ariko muri yari umugabo. Mwajyaga mumubwira Narabareka. Wowe ntabwo wagerayo. ngo tuvuye kwa Mushe, Iye. ngo ntiwagerayo, ngo bwa amafaranga. Ndavuga nti icamo Imana, uwo mushe akazahomba cyangwa mugahombana nawe. None Imana yumvishije gusenga Kwawe. Cyane. Ariko se hari ikintu njya Uzi nibaza. ukuntu babaga banyemeho babanzovu. Nzovu wenyine. Sinzi n'undi, hari n'undi mukobwa, umukobwa. Wajya kujyayo? Oya, musi ntabwo utetse uri umusitari. Nta mukobwa wigeze ujyaho hariya. Nawe. Tukuririza kuma igitekerezo cyo kukuzana, ahita mbona ngo urasa avuga iki. Ngaho ibaze. Ni ukuri bw'Imana. None namenye turi gusangira. Oya, ntabwo ari ugutumiye, n'igihe wavuze ngo ariko cya kigoryi wakizana ko gikunda ibiryo. Ni ukuri kw'Imana. Uze mushi yaba akiri umwansiye. Ntabwo mba yari nkwemeye. kuzana jitafu, akazana escalier cyagiye muri cyagiye azamuka avuga ibigambo. Oya, ntabwo akurikiza ibigambo, we akurikiza ko uri umusitari gusa. Kureba. Nta bigambo. Nta bigambo. Ubundi mbere nigeze kujyayo, aravuga ngo urarya utavuze, ugenda utavuze. Yarabyibuka. Nyamara mushi niba ari uko naho. Njye nta magambo nashakaga ubu. Yarubatse. Iyo wazaga uzanye amagambo twataba tubiba. None sinzabyibagirwa igihe yigeze kugira kuzana adukubite isamake, isamake, isamake. Ntabwo urya ururimi. Azana n'agaseri k'intuza, ururimi ruragira mukobwa. Azana n'agaseri k'intuza, nyine n'igitoki cyose cy'imineke. Avuga ati: "Umukobwa yungukiraye." Yari inkoko. Narakoresheje igihe nyagahene. Yari inkoko. Yahinduraga konti akajya kurira mu mujyi hagati. Banzovu nibo bavugaga. Noneho iyo waba Nzovu yaranziraga sha. Iyo yahamagaraga umushi, yahamagaraga Nzovu. Reka ngo we, ngo mushi, ngo warampamagaye mwangegeramo. Oya, noneho hari ikintu cyajyaga sinsetsa rero. Buriya ni ukuvuga ngo hari igihe cyageze Mushi ameze nk'umuntu, amera nk'umuntu uhanganye na ba Irene, urumva? Bahangana iki se kandi atarakunda amagambo? Oya, mu mikorere. Urumva abatumirwa nawe mbafite bose. Anganya abasabu na boss. Uyu? Imbere y'Imana. Hano ye? Uze kuyirebaho urebe. Nta nubwo nigeze mbona nabonye nigeze mbona amafirimira. Oya, afite n'umugore we urya ibiro 3 by'ubugari n'ibiro 3 by'inyama. Uvugisha ukuri? We noneho arya atavuga. Umugore we nawe niwicara ngo gusa. None uwo mushi, ariko urubanza rw'umuco wo mu Kivu hagati. Urumva ko warya cyane rero. Yarasaye. Uwo musha afite 500,000. Oya, nyamabundi ibintu avuga abantu bose barabizi. Uzageze Ibintu biba biri aho ngaho bye. Ni ukuri kw'Imana, mushi afite abasabu 500,000. Mbese mushi Arabeshya, wakongera? arabeshya. Si ni ukubura gake se? Bari muri 400 na. Iyi yaganye na boss. Mbese musha wakongera ukugura ibintu byo guha abantu inyama nzima Pani imitwe. no kubaha amafaranga byose, uko byakugirira umumaro. Imitwe nayo. Ubu ni ukuvuga ngo mushi namuzaniye agapuranga Ntacyo mbwiye pe. ko kujya arwana. Tukajya turwana muri bogisi. None mama agahita avuga turi amatarama, abyumvishe. Kandi igihe twakoraga utuntu twiza, noneho turwanye abantu barabikunda cyane. Mubaze ukuntu bari babikunze. Twarwaniraga inkoko. Waramutsinze? Muri ring yankubise, yagiye kuntega, aravunika ikirenge gicikamo hagati. Umugore ataha yasaze. Wiwe ko wamuvuniye umugabo? Aba bafite umugore we n'ubu tureba nk'abasirikare, ntajya avuga, arakureba kwibwiriza. Uwo mushi niba ari Nyamabondo ibintu byose ari kuvuga nta kuri na kumwe kurimo, ni content. Mushi niba ari umunyacyangugu, umugore akaba ari umunyacyangugu, bagomba guhiga amafaranga bakayabona. Aha nabategeye ntabwo bajya bateka. Nibategeke. Imodoka cyangwa Bagenda n'amaguru. Ni ukuvuga ngo reba umuntu aba muri Bishenyi, akora Kacyiru kwa Ntuza, ariko agiye buri munsi n'amaguru kuva ku Kwa Kiruhura. Wahamenye hamwe baraguza inzoga. Ntihakora. Agenda n'amaguru buri gihe. N'umugore, kuko umugore duhura kurya nyuma, ahubwo se ugiye hehe? Tubundi atashye. Bahuye rimwe. Oya. Uyu mugahitazi ari kumwe na Patrick, hari agasuku yabaga anyuzeho gutyo n'agakapu yivire gufata utuntu ahantu. Oya, ntuze Ariko gufata umugore ni umusilamu atazi tuve ko ati aravuye gufata inyama z'ubuntu nohe n'imbere y'Imana. Uyu mutipe yigeze yarakoraga. Erega cana ye yakoraga ikiganiro mu isaha imwe, ukabona hagezeho nk'50,000. Tukijya turi abasitari, ariko none nigeze kumutinyira, nigeze gura ihene yose yose ifite n'amabya n'ibyo mu Nawe nda. yaragaruraga. Arambwira ngo ngenda Kanyombya tujye kuyirya. Muri babiri gusa se? Turi babiri. Nawe wa gatatu. Tuyokeza mu mucanga sha, hari izuba rya rukamba. Cyakoze neza, uraryibuka. Ngende umpamagaye. Byanze kuza ngo wirire imitwe. Ni aka ry'umuriro. None se ubwo ugera muhamagariye ni yageze. Namusanze kwa Gasuku. Ah, niho yari yagiye kwa Gasuku. Oya, Gasuku si ntiyagiye bakagenda. Sha, imbwa zo kwa Gasuku Dore gira igipangu n'ubu. Wowe. Uyu dore ubu ngubu ubona. Uwo mwana se? Ii. Igipangu ni icy'uyu. Ntose ni umwana kandi yaguha akazi k'izambo kuvuga neza. Akazi Ni ukuvuga ngo urabona yoreye imbwa yakugiriye kabiri. Akarakara cyangwa wanga uheze uva akazi. Nibo bakinira k'izamu. Nzovu nayo yakubaha akazi. Ko gukora ikiza. Ko kurinda igipangu bagafatanya n'iyi mbwa. Shani. Tisha. Ngo gatitiye. Sha Nyamabo, nakuboneyeho. Nushaka kurekera aho ngaho nawe uzurya. Kameramani we ntoryi. Nyakibwana, turabishyira hehe se? Igiterera icyo ngicyo kibunga. Oya, turashaka ahantu bishyira ku ruhande hariya. Mwese ko ariko Noheli we ntabwo azi kubirya. Byananiye. Wowe. Nabikena n'ururimi ibaze gufata ururimi N'ubwonko rw'ihene burimo. ukarurikenya. Ururimi Ibintu ni rw'ihene. iby'abatindi. Eh? Kandi uyu mutwe ushobora kuvura sida. Reka reka. Ni ukuri kw'Imana cyangwa igituntu. Mwese Noheli arayigwaye ku buryo turi kumubwira ko akira. Kamerama, yicara nawe wirinde. Hariho n'ururimi rwose narukurikiye, ururimi narukurikiye. Inyamabundo ntabwo ajya ahantu. Njye ururimi rwananiye, si ukukubeshya. Sha, mugabo ni uwariye. Izo ni inyama ziraha inyuma, nazisize ku ruhande. Bari Ahantu atabivuga buriya witeje imbwa uba yagusigiye inyama. Uzi ko yabwa amajire iyi yiza neza, uzi ko yabwa amajire gukura we. Ariko iyi ngiyi gusa neza. Mbonye yashyukwe. Iyo kari agaturumye kari hariya nako. Nako ni mugahe ko karya inyama, ariko kariya ko hepfo nako karya amagufa. Nahaye ijisho. Oya, ni ukuvuga ngo ntazagira umuntu ukubeshya, imbwa ni zimwe. None rwose ntawe mutandukane. Noheli ubwo ni mwe bakabona ni Noheli neza neza neza. Noheli we, Noheli nabwo imbwa muyite Noheli shari. Ibyo se yabijya? N'ubundi barari mwambuye. Kubikomba. Tatire yagiye. Yishyiriye yiha icyo ngicyo. Oya, cyetse nyine. Yiha icyo imbwa irahita ikata. Oya, wowe ntabwo uri mukuru tati, ngwino ubifate, dore wowe urarya icyo. Umva. Ubu ni ukuvuga ngo nako ipusi kananyura n'imbwa ntabwo bibana. Kubera? Kirazira. Kubera ko bikunda inyama. Barata kiriho akantu umunsi uzi ko mfite anniversaire. Ubu ni ukuvuga ngo anniversaire ugiye ku Kiriho akantu. Anniversaire uyigiriye ku gihanga cy'ihene cyanjye naguze wanjyegera. Eh, hagarika, ntabwo ari YouTube. Uyu mutwe nawe urakura mu Kandi bwonko. Anniversaire yawe uri turi kurya umutwe w'intuza. Ariko we ntukavugira ibyo bintu muri telefone yawe. Hari igihe Imana yazatubaza ngo iyi mitwe twaryaga tuvuga ngo turi abere, ubaze ziriya hene mwaryaga ntabwo naziremye. Eh, ariko mugani. Wa mugani, uzi ko ipusi n'imbwa bitabana. Ntabwo ubundi bibona keretse ahangaha. Imbwa itandukanye n'izindi. Imbwa ni ikiragi. Nayo yitwa Noheli buriya, ni ukuri kw'Imana, baza na nyirayo wumve. Ahubwo imbwa akaba yitwa Nyamabondo. Oya, bari bagiye kwita Tatine basaga ni ikigabo. Bahita bayita Noheli. Bahita bayita nde? Noheli. Ndabakunda rero njyewe, Imana ibahe umugisha n'akagaruka. Chérie, kupa iminota ni chérie. 22. Reka ibe 25, reka ibe 25, ingegere bipfa kurya bibe bigira. Ukuntu ugeze, ukuntu nawe ugeze bushi ugiye kuntotora. Uwo nta muntu ukurimo. Uyu niyo yahoze ari umukozi wawe. Kereka iyo Uwe. ukiyikondera. Ntabwo yigeze aba umukozi wanjye, yari umufatanyabikorwa. Eh, mwari mufatanyije akazi. Ntabwo mwita umukozi azagire. Ubu asigaye agenda mu nyamushi. Muze. Abivugire kuri kamera. Ubu usigaye ugenda mu nyamushi. Amagambo. Ubu usigaye ugenda Atuma si kwanza. nyine, ubu usigaye ugenda mu nyamushi. Rero Nta bebera. byasaransebya byawe. Patiri. Mboneye naranakubuze. Nuki. Nzanira amazi yo gukaraba. N'isabune. Asha, imitwe iraho inuka nabi. Inyama zene ntabwo zijya Ariko ziva ku uvuye muntu. kurya ahandi hantu? Henry. Ntabwo ukuntu nzi ukuntu uhurumba. Kuva nabaho nubwo mbere ndi umuti, kuva nava mu nda ya mama nubwo mbere nkuri ku mutwe. None ukiri mayibobo waryaga ikizi? Ubwo mbere ndi ibiryo bibi. Nyuma bose ko yaryaga ibyiza, nacaga ahantu wasanga umugore wawe. Cyokoze iriya mbwa irakomeye. Eh, kera noneho wibaga inkono. Cyane, nazo naraziteruraga aho nasanga bihiye, umugore agiye nko gufasha akagiye nko Sigaho byiyemerera. Cyane, reka ni ubuhamya. Kora ziriya rinete nziguhe. Ziriya rinete nziguhe, ugire ebyiri zidasa. N'izindi. Urama ngahe? Zimera ubuntu, we ntibaguhere ubuntu. None se zavuye muri Amerika? Zaba Ubwo zisubirane. Izajya zavuye muri Amerika zaramenetse. Ubwo izindi Utu ni ubundi neguriye. Zimwe The Ben yamaye ziriye. Rero rinete za original sinzi umuntu wazitwaye. Tuzibuka? Eh, cyangwa barazitashe. Simbizi, na kasike narayiguze iri gare. Aya ngofero barayimujyanye. Iyi. Imwe y'umutuku Babahaye yampaye hahandi wa munyamerika iriho twagiye muri kubyina. Amerika. Nayibuze. Iriya bora ari nziza cyane. Bino bibobo ugenda uzana mu rugo rwawe nibyo Nibyo bizitwara. Keretse bizihutura. muri matsiko. Bazitwara mu ntuza. Mu mago. Eh, mu mufuka cyangwa bagashyira mu dukapu. Matsiko ntabwo Ariko nyamara ntabwo njya iriya ngofero mutipe irakomeye, ni nziza. Iriya ngofero- Brand ya USA. Rero yaramaye niyo abamarine bo muri ntuza. Ni nziza cyane. Ukarabye mu kanya tudihe, ujye kwiga, wige, umenye ubumenyi. Ntabwo nakubita umwana. Ikorere. Rebera Katine nawe sha. Ntabwo nkubita umwana urwana n'iki ko natiga neza azaba imbwa. Nzakubitwa n'iminsi. Azakubitwa n'iminsi niyiga neza. Yakubise kano kagabo. Njyambwiramutse we. Kaka kagabo karakomeye, kari gushwanyuza. Isigaye Kano ijyana. kagabura kakaba gafite inzara, ariko kurya kakakiba Karakomeye, iwawe. uzi ko karifashe. Ngiye kubona umuntu akarifashe karishwanya kandi igihe cyari cyananiye. Kubera araza kutumye se. Mwahereze. Shaka unsebye. Shaka cyo kwamurwa tuzabana banjye wagegeraho ubwo rwose njya mukora rwose ibintu byose twapfuye. Ese niza. Ntukavuge ngo tuzabana kanyoko. Banganya Wambaye izo ikirenge. gaswe. Abana banjye murambarana. Mukatire. Oya, bakatinge buri iki wagegeraho. Kandi uri mu makosa. Yego, wambara mu bihugu by'abana banjye, abana banjye murambarana. Bashobuja nawe sha. Turi kuba muhaye inkonji. Bakatine. Sabone ribanje, sabone ribanje. Sha, ntukajye wambara n'ukuri. Ntabwo murabye neza kubera imvura muri usakurisha gusa. Yambaye inkweto. Oya, nta byo kukwambura, wambara n'abana banjye. Z'abana ni icyaha. Yegora wazabyaye abawe. Ubundi inkweto ziravuna. Ubundi kano kagabo sha. Amabona aba yambaye itaburiya yicaye hano kuri kamera y'u Rwanda asetse. Yego. Niba wagira ngo ahige amafaranga abana be. Kirabizi se batazabimbwa nkawe. Kano kagabo gafite imitsi wagira ngo ni kaka yenda. Kandi kigeze kumenya ngo mwabanaga mu nzu. Abana Ariko muzahawe. wanjye cyakora mwagira Icara ariko wagira uvuga wicaye kabuno kanyoko. Ariko nohe. wajya kumuzanira imbwa ariko umusimuye n'umutindo n'umuti. Kandi muziranye. Kandi byasinye. Si ibyo se. Oya, ntagenda. Avuze ko nawe ngikora kwa mushere wampamagara ati wanjyanye. Jewe? Udore uko aje. Jewe ubwo kwa Wowe waramujyanye se icyo gihe? Waranjyanye se? Niba koko warakorega waranjyanye. Ushobora Warije gukunda. bambwira. Ntabwo yajyanye. Twawe. Nanjye mushiriza kumukura imbere y'Imana avuga ati wazazanye Noheli, arambwira ati wapi. Wowe twahuye. Umusore unsaba uzi ko nyina yabaga ashaka umuntu. Twahuriye muri arume, wowe unsaba ko nagira, unsaba ko twakuvuna n'abakobwa b'inshuti zawe, ndi kuyitiga ku bya Twahuye ndi- Nishajya niyo yangegerawe. Icyo gihe nari ndi gukora kuri Celebuzi Magazine. None se hari Hosting uri umutumirwa wawe. Uronza buduro kuri Flash TV niwe wampamagara. Uriya mureje uzi ko ngikora. Urabanza yambura ate? Uriya muswa arambura. Si umuwa kada. Uriya Uraza ubu nyine ufite akada mu minsi yashize hari n'ubwo wamurongoye. Siwe barongoye mu minsi yashize barongoye hariya muri seregite. Niwe musha utagira ubwenge ubaho. Yera rumenyere so bamurongoreye uriya mugabo ni imbwa. Oya, ntabwo ari ibyo bivuze. Uyagenda bivuze niba bari dose ko bamurongoye. Witandukanyije nka None nta hantu yazongera. Nitandukanyije na ba Ese seki. uriya kintu agira. Oya, uwo mutipe. Nta kintu, ntabwo ari bose. Ntabwo ari Urasa n'imaneko cyangwa neza Israel. Ntabwo ngewe uranzi ko ari umukaritasi. Ni umukaritasi uriya, si uriya wakata. Akabona no kugenda uzabura mu karitasi. Uyu nguyu ni umumirabusa. Njyewe akabivuga se. Umva sha none. Ntabwo wanjye ntabwo naguhembaga, sinagukaze naguhaye. Nawe nta kintu wamumariye. Nta kintu wigeze umumarira mu buzima. Uretse ko twakoranye igihe gito ariko kirambarira kuko nta gikundiro afite nawe. Uyu mutipe igihe amaze ni umwe n'abantuzi. N'abandi. Ni umwe n'aba Yakase. Hoya, reba uriya mukameramani wa Manibu wa Gisiraje Olivier, ni bamwe. Mbese gute? Ni wo mu kigero kimwe. Igihe batangiye gukamera. Njye social media nazijemo no hitaraza. Ariko nyine nta gikundiro afite. Hekenya amagufwa nk'imbwa nyine tudusuzugure gusuzugure. Oya, nimushyiraho amazi y'umuceri. Pateye. Patrick mugashyiraho amazi y'umuceri. Uzi ko yakaba afite cano iri monetize. Uwe. Ndayifite. Oya, nta gikundiro afite. Umushinge ririmo hose ra. Hose ajajabye. Wigeze umusitari rega. Njye ariko njye ndi Uzi ko diaspora. umusitari ari umukene. Ndi diaspora njyewe. Ariko ntukavuge izina ry'abandi, dore ubwo ni ubuswa. Ni iryawe se wowe? Koresha ibyawe. Njye nambaye nka diaspora. Ndi imbwa. Imbwa ni wowe wambwa. Imbwa y'umusore. Si wumva ko Uzi ko babanye umuntu se? wagiye kwa Ntabwo nabanye n'umusore. Akaba ngo ndi umukameramani w'imbwa, bamubajije ko tuziranye. Uri imbwa pe. Sinabana n'imbwa n'umusore. Uyu mukameramani ni imbwa. Tuvugishe Ni wowe. Niba uri umuntu w'umumaro. Abantu babanyiranye amabondo. Hari icyo bamukuyeho. Oya. Wakabaye bamukuye ikintu kizima nawe. Uyu mutipe ni umwana mwiza. Tureka n'ibyo ngibyo kubona umwana mwiza ntabwo yiba. Reba hano. Wagira gute? Ariko ikibazo cye agira ubwabo bwinshi. Yego, reba hano. Usebye nyikureba. Ubundi njya mpura n'abagabo ariko uyu munsi njya mpura n'imbwa ariko uyu munsi waranyumuye n'umusebe. Asebeye aho ngaho. Usebye nkikureba kuko urabizi ko hari ibintu byawe byinshi mba mbazi. Akindeba rero asebye nkimureba. Ahise yibuka mama. Ni content. Oya, ntabwo ari content. Nyamabondo se ubu ngubu ni content, ntabwo ureba ko yambaye nyine umwenda w'umugore we. Ni ko ateye nyine y'umugore. Neza nawe wakemeka mu bakobwa. Wakemeka mu bakobwa. Ariko Nyamabo, nawe ufite ikibazo cyo gukanga abantu mu kiganiro ukabaganja. Inde? Wowe. None se Hari urakanga? umuntu neza si umuntu akoresha n'undi agakoresha umuntu. Hari imirimo ibiri akoresha. Uzi ko avuga ukabura icyo uvuga. Ukibura oya, ni ukuvuga ngo rwose uri umwana mwiza, muce mwashobokana uko umushe ntazi kuvuga nawe. Umushira n'amagambo menshi muri keretse shyushyushyushyushyu. Ni kameraman uvuga menshi. Yemereza hano. Njyewe mbonye Mushi ari n'umwana mwiza kuruta uko bamuvuga. Oya. Oya, man, iyo abantu baragiye. Mushi ntari biriwe kabisa, mbonye ari umwana mwiza, ni imfura, mwakwisangira mukinywera. Nabikoze ariko. Mukagabanya ubugambo mukabana. Ariko uyu mutima wamushoboje ikibazo. Nabikoze. Oh, ni uko atavuga nyine. Uyu cyane urahita ubibona. Uyu noneho ukuntu akunda abakobwa ute, n'inzovu wa kabiri azagwa mu igariso Ubu z'abagore. ndakurusha. Yabikora yatashye. None se wazamuhaye inzu? Oya, njye mbaye nkunda Ntabwo abakobwa, ufite none n'igikoni naba- uzajya uyibemo byibura ahagume. Oya, jya kuri WhatsApp yanjye urebe abafana banyandikiye kubera anniversaire. Cyakoze sindareba kuri momo uko byagenze. Ese bakwandikiye wangegera we ugira umuryango n'uwo ufite ntamanitse amaguru? Ndawufite. Ntawo. Kano gabo kaba kameze nk'amatsiko, gahorana ibibazo. Oya, ariko ntukabigereranye n'abantu barara mu makanevu. Oya. Wahantu arara wowe nta nubwo waharara. None uriya mugore wanjye barazirana kubi kubi, ni umushi, dore ni umushi, ariko barazirana. Mbese ni umushi? Ni umushi. Iwanyu ni Aragasabwa, ntabwo ari umushino. Ntabwo umutipe ari umushi. Umushi wo Uburyo kameze wareba ngo ni akanyagikongo. Nta mushi w'ikigo ryubaho, ni ukuri kubabaza. Reka, reka. Nyamabo. Dore Wabashatse umva nta se mushi umushi w'ikigo. w'ikigo ry'inura mutipe ukora kuri Flash Bronze wenyine niwe Oya, nabonye. nawe si ikigoryi. Oya, Uragize ubwenge. Reka wowe. Oya, nako ntukajya umutinda. No kuba yarakwibye amafaranga ntayaguhe, n'umurege akakwambura ugakuraho, nabwo ni ubwenge. Yagiye kuri Flash barambwira ngo yamazemo. Nyine nta mushi w'ikigo ry'inyuma. Nuriya Uyu wenyine. munyagikongoro w'ikigo rya Nuriya. ni ubwiza ukuri urubahe bundi iwanyu ni hehe? Baratutugisha ukuri. Nyamabondo yarasaga muza n'imbwa ariko gusa muzi guseka. Ikibazo gihari Cyane imitimba. nuko nagize n'amahirwe y'igipangu nawe akareba izina yita akayita Nyoheri. Nyine hano muri iki gipangu harimo imbwa, ariko bararikwambuye, ugumane ibyo byiza wenda. Akira tuguhe n'amasororo urye. Ntabwo gatsindwa. Tugira turebe. Nta kintu Oya, kirimo. byashize. Ahubwo yimumenewe. Isosi se. Rero ububwa bwe ntabwo burahagarara, ariko none Ariko oya, njyewe ntukajye Uretse gato, urimbwa. Oya, Ndashaka imbwa ni kubaza. wowe. Urimbwa. Imbwa ni wowe. Njye ndimbwa. Oya, rekeraho, rekeraho. Njye ndimbwa, ndabyemera ko ndimbwa. Ntabwo Urimbwa. uretse. Uretse urimbwa. Uragira ngo imbwa atarigeze aba umugabo. Urimbwa cyangwa uri umugabo? Oya, njye ndi umugabo, imbwa ni Uri wowe. umugabo se ugejeje kuki? Eh, ngeze kuki? Ugejeje kuki? Ngeze kwa Rutanga, niho ntuye. Kwa Rutanga? Eh. Maze ubu si muturanye? Ni kwa sosi. Namwe muraturanye. Yateye ku gishanga w'umushiya Oya. kera. Njye ndi ruguru, njye ndi ruguru. Hehe, kuri yataje? Ruguru ya Rutanga. Ubwo rero bana n'abapfumu. Niyo mpamvu imyuka yose imwinjiramo. Wagiye kuraguza ngo urebe ko uzacamo sha. Mbabwire, abagore baremera aka kagabo ukuntu gaseka imitsi igahita ugira ngo ni Fata ko imizi cyangwa kuri y'igiti. TikTok kuko umunota umwe. Ukabona imizi y'igiti. Ariko nohoro uyu najyaga mutumira mu Mureke mbabwire mwambwa mwe. Atari- Ubu mwese Imbwa ni iyi. iyo nabateranyiriza kuri izo nyama zanjye ntabwo mwari Oya, gusakuza. jya uvuga ko imbwa ari iyi niwe ubyiyemerera. Uri umugabo wowe ugira umugore? Eh? Ugira umugore? Ndamufite. Ugira Ntawe. umugore? Mfite umugore mu bitekerezo, sindamuzana. Avuye Ariko aho. ubu ntabwo Akajya mu bitekerezo akaniroteraho akirangirizaho. Umva se Nohe, Banyarwanda, banyarwandakazi, njyewe umaze noyicino kuvuga yici amagambo original. y'imbwa, man. Gentleman. Noyici. Bivuga ngo ngiye gentleman. Gentleman. Yes. Noyici noyici. Nanga imbwa. Bajyaga bamuza n'imbwa, ariko uyu munsi nahuye n'umutimbwe. Harazo uri mupfuye iki mwarabanaga? Oya, Bana, uyu mudere, uyu muzahambwa. Umuzahambwa. Muretse. Shora igihe muri aka TikTok. Umva, uyu muzahambwa none, ariko ntukajye wihakana abantu. Uyu Noheli twabanye Witwa nde? ku muretse. Karugambere nkubonye. Eh? Witwa nde? Karugambere nkubonye. Witwa nde? None se nohe kubera ko bavuze kuri Harya nowe amazina izina yawe ni ayahe? ryanjye njye nitwa Java Njye ntabwo nkuzi. nk'ibisanzwe. Ahubwo njye Ntabwo wamenya, ntabwo wamenya Njyewe mugabo. muramutse mwumvikanye mwabinyogotema. Ntabwo twakumvikana. Byajya byaba bibi cyane. Twumvikanye kera ariko ubu ngubu ntabwo byakunda. Ubuze sha ntiwasanga mushi iyo yazimiye. Iyanjye se izanyu zavuyeho karaho. Kare kare. Kare. Uzabaze. Dore iyanjye niyo ikiri kubarira. Ariko mushi yakoze ibintu biremereye. Gusa ukeneye kamera. Ako kantu kameze nk'igipfuso wagira ngo ni ikibiriti. Ariko ibaze Urabona buriya nta mikorofone kagira. Ngo bakita ngo ni kanoni. Oya nta na mikoro zajyamo. Uzi ko buriya Noheli ari kugaseka yashyizeho telefone. Ariko iruta iyo ngiyo. Gute? Imbere bishukugira kariya ngo uritora. Yewe. Do. Umuntu utagira ubwenge. Niwe uzayitora. Wavuga ko Wese igisebo. wasiga Nanjye rero kugira ngo kamera. nanjye wemere. Irasi nayo bagonyemerera tori. Ngo iki? Do. Ariko nyamama nawe ukuri. Oya natora tarapiye cyokoze. Ariko Utagira nagitora. ubwenge. Irakaba. Oya, teta, Ireshya n'ingumi ya. Oya, Ireshya n'ingumi ya iriya nyamabumba. kamera uyishyire wariteruye katagwa miliyoni. Oya ibyo byihorere. Oya uyimushire. Waritera ibikoresho n'abanamwegeza. Wariteye. Uzi ibikoresho afite waritera. Yampaye akazi k'ijana ndakanga. Ntabwo wakanze. Narakanze. Yarakwirukanye. Oya. Yarakwirukanye. Wamurebeye muri telefone. Oya, telefone yataga itushi hasi. Yababwiye bingahe? Waritera arabizi. Uyu ni wa mutipe usanga. Muhatera mu mutekane amafiriti mukore content. Ariko ariko ukuntu karya nabi. Oya, ariko muzahabwa na muyamya Yenda. ku Uri umuzahambwa sha. Ntabwo kavuga nabi. Kavuga ngo umuzahambwe. Ariko ni uruhe Nabo rumwe. iwabo baracuraguraga. Reka turi gutangire. Utahazi.